kwari Adamu waguye ava mu mwanya we. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Adamu amaze kugwa habonetse ubucunguzi, si ubwo gucungura izuba cyangwa se inyamaswa, ahubwo ni Adamu waguye ava mu mwanya we. Ubwo icyaha cyari kimaze kwinjira, Adamu amaze kugwa habonetse ubucunguzi, si ubwo gucungura izuba cyangwa se inyamaswa, ahubwo ni Adamu waguye ava mu mwanya we. Ubu icyaha cyari kimaze kwinjira, umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Umunsi wabambweho byari bikomeye, izuba ryanze kuva, ukwezi kwanga kuva, byubashe gahunda y'umuremyi wabiremye. Ubwo zari ingaruka z'Adamu waguye mu mwanya we. Umunsi wabambweho byari bikomeye, izuba ryanze kuva, ukwezi kwanga kuva, byubashe gahunda y'umuremyi wabiremye. Kuko zari ingaruka z'Adamu wavuye mu mwanya we. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza nabonye agakiza, kandi niyo humure ry'abacunguwe bose. Mwami ndagushimira kubw'ubucunguzi, watsinze Satani ari i Golgotha, wamanitse ibendera ritazigera rigwa, rizahora rihagaze iteka n'iteka. Mwami ndagushimira kubw'ubucunguzi, watsinze Satani ari i Golgotha, wamanitse ibendera ritazigera rigwa, rizahora rihagaze iteka n'iteka. Umubabaro wanjye wari gusangiwe nanjye, iyo Yesu ataza ntari kuzamuwane. Golgotha umusozi mwiza